Umuhanzi ruhumuriza James wamamaye nka King James arashinzwe ubwambuzi bikabigezaho hitabazwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Umunyarwanda wa mu gihugu cya Suwede witwa Pastor Blaise Ntezimana yanditse atabaza atakambira nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame amusaba kumurenganura agaragaza ko King James yamwambuye. Yanditse agira ati nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame mbandikiye mbasaba kurenganurwa kabona ubutabera nk'uko mudasiba kubikora abana b'u Rwanda. Muri 2021 n'aya mafaranga umuhanzi ruhumuriza James uzwi ku izina rya King James ngo dukorane business yari yatangiye yo gukora no gutunganya ubufu bwa kawunga ibyo twumvikanye ntiyabyubahirije n'amafaranga ntayo yansubije. Yakomeje agira ati kana yamuhaye nyaguje banki yo mu gihugu cya Suède ariho ntuye kuva icyo gihe kugeza ubu ndimo ndishyuye ideni rya banki hiyongeyeho n'inyungu no gusiragira muri ribu ntanga n'amafaranga y'amatike y'indege na yabavoka ariko ikibazo ntikirangire kuko yagiye ananiza ubutabera nubwo adaka n'umwenda mfitiye ariko akinangira kunyishyura. Ndabinginze mu ndenganure, thank you sir. Uyu Blaise akigaragaza ikibazo cye abantu batandukanye n'abafana ba King James bagiye bagaragaza ko ibibaye ari ukuri byabishyize cyasha kuri King James. Uyu King James akaba ari mu bahanzi b'abashabitsi banafite isura nziza muri sosiyete dore ko afite imishinga myinshi itandukanye. Afite supermarket yabaye ikimenywa na bose yitwa Mango, akagira restora zitandukanye, akagira uruganda rutunganya kawunga ari narwo ari gushinjwamo ko yahaweho amafaranga. Uru ruganda rukaba rwitwa Ihaho, akaba yaraninjiye muri serivisi za hospitality ndetse n'indi mishinga, akaye n'umwe mu bahanzi bake bafite inzu zabo aho ayifite ku Ruyenzi. Uyu Blaise akimara kugaragaza ikibazo cye rero abantu benshi batandukanye bamuteme ijugujugu, abandi bakagaragaza yuko wenda byaba ari n'ukuri. Hari abamubwiye bati ni gutucisha ibirego kuri X, bati mujye mugabanya ubutesi, hari abamubwiye yuko ubutabera bwigenga, abamubwiye bati niba nta bimenyetso ufite bimushinja please ntukomeze gusakuza, nta nyandiko mwagiranye cyangwa amasezerano ku buryo bwanditse, nta mafoto, ubwo nta cyabaye. Hari abamubwiye nabi bati se ko mbona ukuze, batigana inkiko uve kuri social media siho batangira ibibazo. Hari abamusabye gutanga ibimenyetso akareka guharabika King James, abandi bati Blaise niba ko kwishyura byaragoranye wagana ubutabera kuko X ariyo Twitter siza kwishyuriza, abandi bati kuri Twitter ntabwo ari muri ribu bati ryo niharabika. Gusaye n'abandi bagiye bavuga yuko nta utaka tababaye, mbega hagiye havugwa byinshi ariko benshi bakavuga yuko ashaka guharabika King James dore ko nta bimenyetso yatanze. Nyuma y'ibi rero Minisitiri w'urubyiruko Dr. Utuma Twishima Abdara yagize icyo avuga kuri ibi, aho yanditse ati Blaise ntabarangaze, ni inshuti ikomeye ya King James, yamuhaye amadolari 30,000 nta kontra, bakorana business barahomba. Dr. Utuma Twishima yagaragaje ko yavuganye na Blaise agaragaza ko yicaranye na King James, King James akaba yemera kwishyura ariko bikanyura mu butabera kuko inzira y'ubucuti yo yarananiranye. Dr. Utuma Twishima yasoje agaragaza yuko uyu Blaise agomba kujya mu butabera. Impamvu rero uyu mugabo yibasiriwe nuko King James ari mu bahanzi bafite ibigwi mu Rwagasabo, akaba kandi ari no mu bahanzi bafite agatubutse mu Rwagasabo. Ubundi ruhumuriza James uzwi nka King James ni umwe mu bahanzi bakomeye mu Rwagasabo bitewe n'indirimbo ze zagiye zikundwa ziganjemo iz'urukundo, hakiyongeraho n'ibitaramo bikomeye yagiye ategura haba mu Rwanda ndetse no hanze, ndetse n'imishinga itandukanye yagiye akora irimo no gufasha abandi bahanzi harimo nka Zana Talent ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye. King James yavutse mu mwaka w'1990 akaba atuye Nyamirambo kuri Cosmos mu mujyi wa Kigali, aho abana n'ababyeyi be, bikaba bitandukanye n'abandi bahanzi aho usanga bibana mu mageto cyangwa se mu mazu yabo batabana n'ababyeyi babo. King James yarangije amashuri yisumbuye mu mwaka w'2012 mu kigo cya Aperugunga. Mu buzima bwe bw'umuziki ari nawe yakuyemo amafaranga yo gushinga business zitandukanye afite, umuziki yawubatsemo ibigwi bikomeye kugeza ubu akaba ari mu bahanzi bubashywe mu Rwagasabo. Uyu muhanzi ariko nubwo akibana n'ababyeyi be afite inzu y'umutamenwa iherereye mu karere ka Kamonyi ku Ruyenzi. Iyi nzu ye iri mu bwoko bwa etage, ikaba ifite amagorofa abiri, ikaba ifite n'aho bogera hazwi nka piscine. Muri Kamena 2020 nibwo uyu muhanzi yafunguye uruganda rutunganya ifu y'ibigori yise Ihaho, ikaba yaraje ikurikira supermarket yitwa Mango supermarket asanzwe afite. Uyu muhanzi yatangaje ko amafaranga yashinze muri uru ruganda
arayo yakuye mu muziki agenda yabika kugeza gwiriye gusanga nawe byamutwaye igihe agenda arundanya kamwe kamwe bivuga ku Ubrez uvuga yuko yamuhaye amafaranga byabitandukanye nibyo yatangaje. King James abitangaza yagize ati na amafaranga y'umuziki kumwe baguhemba mu gitaramo ukabikaho kugira ngo ngere ku ruganda byasabye kwihangana gukomeye, imbaraga zo birumvikana ni nyinshi, gutangira kugura aho uzakorera narahaguze, ntegereza nk'imyaka ibiri ntangira nubaka ngura ibikoresho gutyo gutyo kugeza ngize ku ruganda. Uyu muhanzi ukora imishinga itandukanye yanakoze imishinga myinshi itandukanye, imwe ikanga indi gakunda. Uretse kandi ubucuruzi yamenyekanyemo, King James yavuze ko yanahinze umuceri ariko biza kwanga kuko yarahombye. Mu mwaka wa 2022 yigeze gutangaza imwe mu mishinga yakoze, yagize ati nacuruje amamodoka nari mfite abantu twakoranaga tukazikura muri cyamunara tukazikoresha, twamara kuzikoresha tukazigurisha tukungukamo, nahinze umuceri ibyo abantu ntabwo babizi narawuhinze mu mwaka wa 2018 birananira. King James kandi yaninjiye mu bikorwa byo gufasha abandi bahanzi aho yazanye platform yitwa Zana Talent yo gufasha abandi bahanzi batandukanye mu buhanzi ubwari bwo bwose kugira ngo bazamure impano zabo. King James kandi yavuze yuko inzozi afite ari ukuzubaka hoteli akazajya yakira abantu kuko mu busanzwe ari umuntu ukunda kwakira abantu. King James rero atandukanye na bamwe mu bahanzi kuko amafaranga yagiye akura mu muziki atayajyanye mu iraha, ahubwo yagiye ayarunda ayashora mu mishinga itandukanye. Iyo mishinga itandukanye iramwungukira akomeza kuba igihangange. Ubwo rero bibaye ari ukuri uyu munyasuwedi uri kuvuga ko King James yamwambuye byabije ari nk'icyasha kuri King James, gusa ariko nk'uko twabigarutseho uyu munyarwanda uba muri Suwede akomeje guterwa imijugujugu. Hari nk'uwanditse ati shaka amafaranga wishyure banki yo muri Suwede, iby'abapfu biribwa n'abapfumu, we wakoranye n'umuntu muha amafaranga nta kontra mufitanye urangije ngo bakwishyure, ishyura banke itazateza utwawe ahubwo. Hari n'uwavuze ati ndatekereza nta wasuzugura umwanzuro w'urukiko kandi byumvikana ko wagezeyo wanatsinze urubanza ku kuvuga ko adahakana kwishyura, none urukiko nirwo rwananiwe kwanzura ko hagurishwa bimwe mu byatunze akishyura umwenda yiyemerera. Nge ndumva wagaragaza umwanzuro w'urukiko naho ubundi niba atari ibyo waba uri guharabika. Uyu Ubrez kandi mu bigaragara ni umufana wa King James dore ko mu bihe bitandukanye yagiye apostinga ibihangano bye ku rubuga rwa X guhera mu mwaka wa 2021-2022 ndetse no mu bihe bindi bitandukanye. Nyuma y'ibi rero Minisitiri w'urubyiruko Dr. Utuma Twishima Abdara yagize icyavuga kuri ibi aho yanditse ati Ubrez ntabarangaze, ni inshuti ikomeye ya King James, yamuhaye amadolari 30,000 nta kontra, bakorana business barahomba. Dr. Utuma Twishima yagaragaje ko yavuganye na Ubrez agaragaza ko yicaranye na King James, King James akaba yemera kwishyura ariko bikanyura mu butabera kuko inzira y'ubucuti yo yarananiranye. Dr. Utuma Twishima yasoje agaragaza yuko uyu Ubrez agomba kujya mu butabera.